Umugoroba mwiza abakunzi ba Lewo Sport TV, twizere ko mumeze neza cyane, twizere ko gahunda zanyu zikomeje kugenda neza cyane, twizere ko murimo murasoza imirimo yanyu bimeze neza cyane. Abakunzi b'amakuru y'imikino rero, aho muri hirya no hino, mu majyepfo, mu majyaruguru, mu burengerazuba, mu burasirazuba, mu mujyi wa Kigali, yewe no kure y'imbibi z'u Rwanda, hakurya iyo ngiyo diaspora nyarwanda, twizere ko mwese mumerewe neza cyane, twizere yuko ibintu ari bombombo. Turaje ngo tuganire n'amakuru y'imikino. Ni Rwanda Premier League. Rwanda Premier League igeze ahantu hakomeye cyane, igeze aho umwana arira nyina ntiyumve. Zimwe zirahangana no kumanuka, izindi zihanganira igikombe, birakomeye cyane. Abakunzi ba APR Nyamukandagira, mumeze mute? Twizere yuko mwebwe ibintu ni fire, ibintu murimo muratwika, umuriro ni wose cyane. Ngo igikombe murimo kugikozaho imitwe y'intoki, ngo murimo murumva deri yacyo rwose. Ngo muramanuka ejo bundi ngoma murajya kureba Muhazi. Ushanga ibintu muri buyikorere ngo ntabwo yigeze ibibona, ariko nayo yakaniye cyane. Ndaje mbabwire ukuntu ibintu bimeze k'uwo mukino. Ni hatari cyane. Ndaje mbabwire za ndani zirimo, ibirimo biraberamo cyane. Ariko banzure ko wakanze subscribe, ubundi nusanga utarakandaho ukandeho, dukomeze twibanire cyane. Kandi nukandaho ufungura ku kazogera, kugira ngo ujye ubonera ibiganiro byacu ku gihe, ujye ubibona mu ba mbere cyane. Wowe kandi wakanzeho, uri umuntu w'umugabo cyane, uri umuntu w'agaciro, uri umuntu wo kubahwa cyane. Reka rero twigarukire. Ni umunsi wa 29 wa Rwanda Premier League, shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda. Muti bimeze bite? Ibintu ni umuriro cyane. Reka twivugire ko ku ikipe ziri guhatanira igikombe. Kipe zirimo guhatanira igikombe, izo nta zindi, ni hasi hejuru. Ibyo bita gukirana, niba mubyibuka, baba barakiranye murabyibuka. Agukubita hasi, agushyira hasi, umushyira hasi, agushyira hasi, umujya hejuru. Ni bimwe bita mbiri. Icyo kirimo kiraba muri shampiyona y'u Rwanda, habura imikino 2 yonyine. Ubaka kanya bikomeje gutya zigatsinda zose, epi yaba ibitse igikombe cyayo cyane, yaba igifite. Nyuma yaho Rayon Sport igize gutya ikamanika amaboko ikavuga iti ndananiwe, Bugesera ikayibwira iti ntabwo waturengana hano. Ubu rero bateze APR yo kuri Bwavane kwa Muhazi. Ibintu birakomeye cyane. Mw'abantu mwakunzi ba APR, mumbwire mumanura aho ngaho udutima tw'imikara n'imyeru, mumbwire uko mwiteguye match ya Muhazi. Bimeze bite ko Muhazi yakaniye cyane? Muhazi yakaniye, irimo iravuga iti twebwe byakwanga byakunda, APR yo tugomba kuzukiraho. Bati twarabibonye neza yuko ibyo bintu bishoboka, twarabibonye neza yuko Bugesera yarabikoze, si rimwe si kabiri. Nta mpamvu twebwe tutagomba kubikora. Impamvu niyo tutagomba kubikora, ati natwe birashoboka cyane. Muhazi rero yakaniye, ivuga kwa APR rwose nta noti igomba gukura hariya. Nkongera mwibaza ngo iyi APR kureba igikombe mu maso yayo, ni gute Muhazi mbwira ngo iraza guhagarika APR? Mumbwira abafana ba APR, murumva ibyo bintu biribuze kuba? Muhazi rero yakaniye. Reka mbabwire ukuntu ibintu bimeze. Muhazi imaze iminsi 5 mu mwiherero muri hoteli. Muhazi ni ubwa mbere bashyiraho prime ingana kuriya, prime y'ibihumbi 200. Ntabwo byajyaga biyibaho. Muhazi yarahembwe ukwezi kwa 4, yarahembwe, isigaje uku kwa 5. Muhazi, umukinnyi, umuyobozi, umutoza barahiga bati ntabwo tujya mu cyiciro cya kabiri. Kandi kutajya mu cyiciro cya kabiri nta handi biri buve no gutsinda APR. Bakavuga ati ibintu Bugesera yakoreye Rayon Sport, tugiye guhorera Rayon Sport mwicika intege, APR turaza kuyibishyurira. Twarabibonye neza ko bishoboka, turavuga tuhamya tudashidikanya ko APR itayibuze kwikura hano. Bakagira ati APR tubone itsinda igitego kimwe nacyo cya penalty, bati ntabwo twikure mu nzara. Ese APR iri kureba igikombe
ikibona imbere yayo irabivuga iki? Ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu bikomeye cyane. Ndababwiza ukuri yuko APR impamya ko itarekura kino gikombe. Abafana bayo mumbwire, APR murabona ishobora kurekura? Abafana baragira bati ikibi icyo ari cyo cyose ntabwo iki gikombe twagihusha. APR ngo amabisi n'amabisi amaze kuzura agomba kumanuka akajya kuzuza kariya gasitade ka Muhazi, akagenda akavuga ati we turagupfundikira ubundi umurindi ube wose. Abafana ngo batangiye kwandika amabanderore manini cyane, manini, hamwe ubona ko abasa nazengurutse ikibuga bandikaho ngo champion. Abandi bakagira bati ibi bintu byabaho nk'ibyabaye kuri Rayon Sport. Kuba ushize ibi bintu nawe byigeze kuyibaho? Mumbwire, ntabwo bamufite ibi bintu bishobora kongera kuba nako kuba namwe byababaho, reka kongera kuba namwe byabaho ko Rayon Sport yigeze kumanuka ijya mu ntara neza yanditseho ngo ni champion, biterwa ko uwo mukino irazamuka APR itwara igikombe. Namwe murabona ibyo bintu bishoboka? Ariko ndabona ko ngiye mu mboni zanjye APR yabonye isomo, yabonye ko amakipe atari gukina. Ndahamya neza yuko ntabwo Muhazi ishobora guhagarika APR. Ibishoboka muti gute? Ekipe nka APR ibizi neza yuko igize amahirwe yo kuba yafata umwanya wawe. Aribyo ubuyobozi bwabo bwavugaga ngo mutubwirire abafana bacu, mutubwire n'abamuhazi ko turi intare. Mubibutse neza ko mu mibereho y'intare iyo yafashe ikintu ntabwo ishobora kurekura. Bakaba bari kuvuga bati rero twe twafashe umwanya wa mbere ntabwo dushobora kurekura. Muhazi yikarakase, Muhazi ikora ibishoboka byose, ariko nta kintu rwose biri buyimarire. Abakinnyi nk'abaho Watara bakaba bavuga ati ntabwo bishoboka ko warengera habura ibitego bibiri, dore ko Watara ari kuvuga ati ngomba kuzaba top scorer w'ishampiyona. Harabura imikino ibiri, Omar Abba Bugesera aramurusha ibitego 3. Watara bishatse kuvuga ngo asabwa ibitego 4 mu mikino ibiri. Azabitsinda mu mukino umwe cyane muri ibi, ni muri ibi. Bishatse kuvuga ngo Muhazi agomba gutsinda ibitego 2. Ubundi hagakurikiraho undi mukino wa nyuma ariwo agomba kugira gute, nawe agomba kubonamo ibitego bitari munsi ya 2. Mumbwire rero nawe, urumva bimeze bite? Murumva muzarusyaho cyangwa se mwahabye mwapapye muri kuvuga muti ibi bintu ni danje, ntabwo bishoboka rwose, ntituzi ko amanota tuzayakura hariya? Ariko jye nkurikije ewana uko Club Giant imeze, uko iri kuvuga, ndababwiza ukuri yuko nta kintu na kimwe cyahagarika Club Giant ubu ngubu. Ntacyo ewana. Ibyemezo byafashwe, baravuga bati gahunda ni igikombe, nta kindi kintu dushaka kumva. Ati nta na kimwe uretse kuduha igikombe tukagikenyeraho ubundi tugasohoka muri Champions League. Umuriro uraza kuba waka, ndababwiza ukuri ko umuriro uri bube waka. Biraba bikomeye cyane hagati y'ama ekipe yombi, hagati ya Muhazi rwanda kumanuka na APR rwanira igikombe. Muhazi yo yahize rwose avuga iti turabikora, APR nayo iti twiteguye guserebura igikombe cyacu. Ngaho rero namwe bafana n'ahanyu, ndababwiza ukuri ngo mumanuke mugende mwuzurire ya stade, murebe yuko mwagira gute mwacungura ekipe yanyu mukayifasha, kuko ifite urugamba rukomeye cyane. Nibyo irakomeye, ifite abakinnyi bakomeye, ariko ahangaha n'umufana arakenewe cyane. N'umufana arakenewe kugira ngo murebe ko hari ikintu cyakongerwa, wenda niba ari gutsinda kimwe igashyiramo 2, kuko Muhazi nayo iravuga iti sha haraga umuntu, iyi ni finale yacu. Kandi koko unarebye neza ni finale, nidatsinda match ya APR irahita imanuka direct, nta kindi kintu iri bubirenzaho, irahita imanuka.
twizere ko rero mwebwe mukomeje kumera neza cyane, murimo muritegura kuzamanuka muri weekend baramufunzemo mugiye kureba ekipe yanyu aho ibategurira uburyo bwo gutwara igikombe, munategura uburyo muzagisereburamo cyane. Mukomeze kuryoherwa na gahunda zanyu. Bye bye, turabakunda.